ese waba wifuza urukundo ruhamye? Ndabaza umukobwa. Hano hari ibyiciro 10 by'abahungu uzirinda mu gihe wifuza urukundo ruhamye. Twongeye kubasuhuza nshuti n'abavandimwe mukurikira Smart Side. Dukomeje kubashimira kuko kudushyigikira mukurikira inkuru tubategurira umunsi ku wundi. Tubibutse kuri amukunzi inkuru yacu, wibuke gukora like kandi ukore subscribe kugira ngo ugume muri Smart. Hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi ku nkuru twabateguriye, ujya handitse comment udusangize ku byumva. Tube tubashimiye. Abagabo baratandukanye cyane. Abakobwa nabo bose bafite uburyo bahitamo abo bazabana. Bamwe muri bo usanga bahitamo abasore basa neza, abandi ugasanga bakunda abahungu bafite inda nziza cyangwa umusatsi mwiza n'ibindi. Mu gihe abagore bamwe baba bakeneye kuyoborwa n'abagabo babo, abandi ugasanga bitwara nk'abagabo mu ngo zabo. Umusore wa mbere uzirinda umusore wubatse umubiri. Abenshi bajya bavuga ngo amafaranga atakubaka urugo cyangwa se amafaranga atakubakira inzu yubakisha umubiri. Abasore bameze neza bubatse umubiri bamaze kumenyekana ahantu hose, ariko bikunze kuba bibi gusanga umusore utakaza imbaraga zose kugira ngo amere neza kurusha abandi, yiyitaho bikabije, ashyira amafoto ku mbuga nkoranyambaga nka Facebook na Instagram buri kanya ari muri gym. Ugasanga mu mvugo ye huzuyemo kubaka umubiri igihe cyose. Uwo bakundana ntago yumva ko amukunze kuko umusore aba yita ku mubiri we kurusha uko amwitaho. Umusore ukunda mama we ku buryo bukabije. Ubundi si ikibazo gusanga umusore akunda mama we cyane, kuko abakobwa benshi bavuga ko umusore ukunda akanubaha mama we aba azubaha akanakunda umugore we. Nibyo ku ruhande rumwe, ariko hari imico ugomba kwitondera kuri bene abo basore, harimo niba uwo musore ahamagara mama we buri kanya, amuba mu bitekerezo ku buryo bukabije, mama we ugasanga akimwishyurira ibintu bitandukanye, facture. Niba umusore ashaka gukundana n'umukobwa akabanza kubaza mama we buri kibazo, yirukira kubaza mama we. Ibyo ni ibimenyetso bikwereka ko mama we ari we mugore we wa mbere, bizakugora rero kumusimbura. Ku mwanya wa 3, umusore wigira ntibindeba. Abagore benshi ntibishimira kuzabana n'umugabo utabasha kugira icyo abafasha mu gihe bakeneye ubufasha. Umusore uba utita kuba yashaka akazi, ubana n'ababyeyi be bamwishyurira buri kimwe, umusore wirirwa akina imikino kuri mudasobwa na telefone, udatekereza ku hazaza he, bene abo basore nabo ni ukubagendera kure. Aha ntibivuga ko abakobwa bose baba bakeneye umuterankunga, ariko umugabo nyawe atunga umuryango we. Ku mwanya wa 4, abasore bitwara nk'abana. Niba umusore atabasha gufata umwanzuro w'abantu bakuru, niba umusore arakazwa n'ubusa, urugero yenda utinze gusubiza ubutumwa bugufi bwe akarakara, biba bigoranye kuzabana nawe, ni ukumwitondera. Ku mwanya wa 5 hazaho umusore ucana inyuma cyane. Mu busanzwe nta mukobwa cyangwa umumama wemera kubana n'umugabo ukunda gucana inyuma. Ikibazo ni uko hafi ya bose babifata nko kubagambanira. Akenshi abakobwa bitondera imico y'umusore, iyo bagize aho babona bitagenda neza bahita bakubwira. Urugero, iyo umusore ajya kwitaba telefone agasohoka, iyo atajya yemera gusohokana n'umukunzi we, iyo umusore ahora mu ngendo z'akazi, ugasanga ibikoresho bitandukanye by'abakobwa mu modoka ye bitari ibyawe, ibyo byose byakwereka ko umusore akunda kuguca inyuma. Ku mwanya wa 6, umusore ukora ikintu bamusunikiriza. Akenshi abakobwa cyangwa abamama bakunda kuba abayobozi b'umuryango, ariko iyo abagabo badafite ibitekerezo, buri gihe bahora bava mu bintu, iyo bagiye impaka n'abo babana, umugabo wemeranya n'umugore we ku cyo ari cyo cyose avuze cyangwa ashaka, kandi mu mutima we atemeranya nacyo, ugasanga umugore ntajya anyuranya n'umukunzi we, agategereza ko umukunzi we cyangwa umugore we afata umwanzuro ku kibazo cyose, ntabwo uwo musore ari mu umukobwa yifuza kubana nawe. Ese ni ryari azafata umwanzuro ku giti cye? Ibyo uba ugomba kubyibazaho. Ku mwanya wa 7, umusore wumva yahorana nawe. Umusore kubana n'umukobwa biba bigaragaza ko bazabana ubuzima bwose basigaje ku isi, ariko ntibivuze ko bagomba guhorana igihe cyose, kuko akenshi ikiremwa muntu kiba gikeneye ubwisanzure.
kuko n'abakundana bimwe bikomeye bakenera igihe runaka batari kumwe, ariko umusore ukenera ko muhorana akaguhamagara buri kanya uri kumwe na bagenzi bawe mwagiye nko gufata agakawa kafe, agashaka ko ukorera aho akureba, akaba yareba n'abo mwandikirana, agasoma ubutumwa bugufi wandikirana n'abantu bawe, ugomba kumwitondera, byaba no ngombwa ukamugendera kure. Ku mwanya wa 8 hazaho umusore udashobora kumenya icyo atekereza. Rimwe na rimwe usanga abasore bamwe na bamwe baba bameze nk'igitabo gifunze utamenya ikibari mu mutwe no ku mutima, akaba atanatangiza ikiganiro muri kumwe, akaba atanasetswa n'akantu na kamwe uvuze cyangwa ngo agusubize ikintu uvuze. Aha ntibiba bivuze ko atagukunda cyangwa atishimira kuba muri kumwe, ahubwo uburyo agira icyo asubiza ku cyo uvuga cyangwa ukora nibiba bishobora kuba bitamunezeza. Bivuga ko mbe ni umusore kubana nawe bitazigera bigushimisha, ibyiza ni ukumwihorera ukamugendera kure. Ku mwanya wa 9, umusore utagira amarangamutima. Abasore b'abanyamahane bakunze gukundwa n'abakobwa benshi, kuko iyo bageze ku bakobwa barakunda cyane, bakarakazwa n'ubusa, bakanagira amahane. Ku rundi ruhande, ibi byose bikurura abakobwa ku ntangiriro y'umubano wabo, ariko iyo umukobwa atangiye gutekereza ikintu cy'ingenzi ahita ashidikanya, akibaza niba ashaka umuntu w'inkozi y'ibibi, akibaza niba akeneye umuntu ubabaza abandi cyangwa ushobora kubabaza umugore we. Ku mwanya wa 10 hazaho umuhungu utakubwiza ukuri. Ni kenshi tujya tubona abahungu ukumva umuntu uramubwira ikintu agaca ku ruhande mu gihe agiye kugusubiza akakubeshya. Ese uwo muntu wumva azakubwiza ukuri igihe mwabanye? Oya, ni handi uzajya ujya kumubaza ikintu ugasanga nta kigusubije kuko azi ko mwabanye, ugasanga gutuye uburakari cyangwa se arakwihoreye. Byaba byiza rero aho kugira ngo wicuze, wakirinda kumenyana n'uwo muntu no kugirana ubucuti burambye. Akenshi bajya bavuga ngo watinda gushaka aho kugira ngo uzagire urushako rubi. Byaba byiza rero wirinze bumwe mu bwoko bw'abo basore tukugejejeho haruguru. Ufite murumuna wawe cyangwa mukuru wawe, umuvandimwe cyangwa se inshuti wifuza ko nawe yagira urukundo rurambye mu buzima bwe? Musangize iyi video yumva ibyiciro by'abahungu yakwirinda mu buzima bwe hato atazagwa mu mazi abira. Wibuke gukora subscribe kugira ngo muri smart. Hasta la vista.